nongeye kugusuhuza wowe ukunda ibiganiro tukugezaho. Uyu munsi naguteguriye ibintu bitandatu umunyeshuri yakora ari muri guma mu rugo. Murabizi neza ko guma mu rugo ari gahunda yashyizweho hagamijwe guhangana n'icyorezo cya coronavirus. Umunyeshuri uri mu rugo rero dore ibintu bitandatu yakora. Hari imirimo y'amaboko, icyo ni icya mbere. Nyuma yo kubyuka hagati ya saa 11 na saa 12 za mu gitondo, umunyeshuri amaze kwihumura mu maso yakora imirimo y'amaboko irimo gutunganya aho yaraye, gukura imbuga no gutunganya ubusitani n'indi mirimo iri muri iki cyiciro. Icya kabiri, gusoma. Uramutse wamaze gufata icyo kurya cya mu gitondo, ni byiza ko nyuma y'icyo gikorwa wasoma ibitabo cyangwa ugakora ubushakashatsi kuri interinete bitewe n'ibyo ukunda gusoma. Si byiza gusoma ibyangiza ubwonko ndetse n'ibijyanye n'urukozasoni. Igikorwa cya gatatu umunyeshuri yakora ari muri guma mu rugo ni ukuganira n'abo mubana. Nyuma yo kumara akanya usoma cyangwa ukora ubushakashatsi ku bifite akamaro biri kuri interinete cyangwa mu gitabo, ni byiza kuruhuka ukaganira n'abo mubana. Uyu mwanya ni mwiza kuko uruhura ubwonko kandi ukazana ubusabane mu muryango. Igikorwa cya kane ni ugukora siporo. Bitewe n'amasaha yawe uko uyakoresha, ni byiza kugira umwanya wa siporo ngororamubiri. Kuko mu gitondo wakoze imirimo y'amaboko, nyuma ya saa sita wagira umwanya wihariye ugakora siporo ngororamubiri. Ibi birwanya umunabi umuntu ashobora guterwa no kuba yamaze umwanya munini ntacyo akora kubera iyi gahunda ya guma mu rugo. Icya gatanu, kumva no kumenya amakuru kuri radiyo. Kuguma mu rugo ntibikuraho ko ugomba kumenya ibigezweho. Ni byiza ko wamenya amasaha yawe akunogeye, ugomba kumviraho no kumenya amakuru bitewe n'aho uyakura. Igikorwa cya gatanu rero, ukwiye gukunda kumva no kumenya amakuru kuri radiyo. Igikorwa cya gatandatu, hari ugusenga. Imana ni nziza. Mu gusenga uganira nayo ukayisaba, ariko bigakurikirwa n'ibikorwa byerekanye nako uko gushaka kwawe kugera ku byo wasabye ufite ku mutima. Ntawe usenga asaba ikibi Imana kuko ntiyakimuha. Guma mu rugo nitubere umwanya wo kwisuzuma no gutekereza ku byiza twifuza kugeraho mu minsi iri imbere, ubwo tuzaba dutsinze iki cyorezo. Ndinda nkurinde, twese dutsinde iki cyorezo. Nawe uramutse wifuje gutanga ibitekerezo ku cyo wabona cyakorwa n'urubyiruko cyangwa se abana bato bari muri guma mu rugo mu gihe dutegereje ko amashuri afungurwa, watwandikira.